Ya, mwongeye kwirirwa abakunzi bacu, turabashuhuje, tubifuriza umunsi mwiza, ndetse tunabashimira kuri buri wese wakoze subscribe. Ni uw'agaciro kuri twebwe kandi Imana ijye iguha umugisha. Rero ubu ngarutse imbere yanyu, duherukana ibyo nababwiraga, ariko ndabashimira kuri commentaire mwampaye, ko mwese ibyo mwavuze ko byari ukuri, ko mumbwira ati musabe imbabazi nari natinze gutaha, kandi koko imbabazi narazisabye. Ubu mama Teresi tumeze neza. Rero uyu munsi natekereje akantu yari akumbuye kurya, bwo twamaze kurya nk'ibisanzwe, ariko natekereje akantu yari akumbuye, yajyaga ambwira ngo akumbuye ngo umureti, ngo umureti. Ubu rero uyu munsi nakamutekeye, nubwo ari gatoya, ariko nakamutekeye ko kwica ikiru nyine cy'uko namurakaje. Ubu rero yakarya wenyine, yasangira na Teresi, ntabwo niba bari bumpeho simbizi, ariko nyine nake namutekeye nyine Inana. ko kumushimira nyine ko yambabariye akabariye. Ngiye guha umwana. Ya, rero ubu ngubu tumeze neza, turashima Imana. Naricaye nanjye burya ndeba koko nsanakosheje, natinze gutaha, birumvikana ukumugana abahangayitse, ariko ubu rero tukaba tumeze neza, nubwo ari akareti kubera ko yaragakumbuye, ariko Imana nimuha ubushobozi. Imana nimuha ubushobozi nzamuha. Nawe gukora mu kanwa kwa mbere. Kiri gukora mu kanwa n'inkonda kikanamika. Ubwo rero Imana nishoboza nkajya n'ikindi mbona, ngo nzashaka n'akandi kantu ko kumugurira, kugira ngo nyine nice ikiru nyine cy'uko nakosheje. Ubanza uvuge se shaka, uri kumutamika ibintu abintamika. Wawanze. Hello, hello, Umwana mumeze hasi. mute? Ntuhaze rata. Nizere ko mumeze neza. Natwe turashima Imana. Video mwabonye na Papa Tracy mwarayibonye, sindi buyigarukeho. Comment zanyu twarazibonye kandi mwarakoze cyane, yarakeneye inama ubwo yarazibonye. Ndabona atari umwanya nirireho. Nanjye nyine ibyo mwambwiye nyine narabyumvishe bindeba, ubwo umuntu ni ukubikosora, ariko nyine Ese ntiwanze se? tumeze neza, nta kibazo, turashima Imana. Aka ni akareti karimo udupavuro, udusereri, udutungurusumu. Ninde wamushyize Ibimera. hasi? Wagashyize hasi. Eki. Se ko umuntu aguha ntufate, warangiza ugashaka kubimutesha. Umuzungu yahaza amagi. Kasha yakundaga. Nawe ngo yari akumbuye akareti, ntiyicara agahekenye yumva uko abaye. Oya nawe. Kazuminge. Kandi wakoze cyane uyaseka. Imana nimfasha Oya baby. nkabona n'amafaranga Oya shuwa. nzagasukisha. Urabona agatwe kako karajagaraye kuva kakuraho ibisuko, nta bindi birajyaho. Ariko Utaneza nimbona abantu amafaranga, aho bizagera naragasukishije. Utaneza abantu sha. Nyagasani ntadutize ubushobozi. Ariko rero ari Tuzashyiraho kuntera utundi ari dusuko. kwanga kurya umureti kandi nanjye mba ngashaka. Wariye. Harimo nyose mbizi. Oya rya ntari bishoboye. Be wagashyize hasi kuko kari butuma utarya. Wagaturage. Uri kumushintura. Urabona guteye umujinya. Tari kurya wenyine sha. Reka sha arahaza. Mubwire ngo wahaye papa. Reba hano Teresi. Fata mu ntoki ngaho rya. Reba hano ngo wahaye ego rata. Kaduhe dadi. Na Teresi aranyihera muhe. Oya. Haranyihera. Oya, turese. Ubundi se ko yabikoze, ko yawukoze, uramukarabya cyangwa urashyushye? Ntabwo muhaye ibishyushye. Ntabwo ujije cyane, ariko wakira turese. Ihere dadirade. Abakobwa na ba se we. Yewe baby, tuzagira gukora umuhungu ryari? Baby, dore uba nshaka agahungu kanjye. Bagunyihere rata. Shu, ntabwo uri kunyumva. Agakobwa kanjye kanyihere. Bwira mama guhe, babwira guhe. Baby, ntabwo uri kunyumva. Babwira guhe. Nta bantu umwana. Ndashaka agahungu kanjye. Babage. Agahungu. Wowe. Muri iyi Kigali urabona ko byoroshye. Murabona izi keya ziri hano? Urusubizo. Bari kundeshya umubu, kandi yabura ntabwo yanamika, ariko se aha ntabwo nawe irishe. Yaho umwana ntegi. Se muratuma murya we. Tinya gushya. Ase ninde utabitinya? Mbese birashyushye. Abe basigaye irishe, mwasigaye mwirishe. Ikaguye hasi sha. Nimba harimo umwana wicaye. Umunsi wibeshye. Shu. Ukarabye sha, Bashyire hasi. kwisekeshwa. Abakunzi bacu rero, murabona ko ni amahoro n'umunezero biraturanga. Twirengagize ibyatambutse. Shu. Bakoze. Kwikarabiriza umukobwa wanjye hanaguruza. Urakoze kungaburira rata. Urakoze kunyihera. Okay, bakunzi bacu rero, iminsi mikuru iregereje. Ese mwebwe muri Muri kuyitegura muti? Kurabona- Agashati n'agakote muzambara mwarabiteguye? Ah, wese urabifite mbere yo kuvuga abandi ngo barateguye. Barabifite ra. Murambara iki mukobwa? Ese koko tuzajya he sha? Aho inzirirwa mu nzu, nzajya mu nzu nkinge nyingana. Reka impano niza nkabona amafaranga nguye aho ngo po. Umuntu akagura n'inyama nibura. Oya be, twizere ko Aterese umuntu akaba yamugurira agafi. Imana izajya uko ibigenza. Agasoza umwaka ibyo raduseke. Ese shoreka nkubaze ubundi, sibyo? Mureti nuwe nanjye magashaka, ariko sinakagashwe. Yapu we kuroho kuroho uturumwe. Rero turabashimira ku nama zanyu muba mutugira. Oya be, reka mbanze nkubaze. Urabona iyo umuntu atangiye umwaka cyangwa se ari kuwusoza, aba afite amashimwe. Iyo ari kuwusoza nyine byagenze neza, afite amashimwe. None iyo awutangiye, atangirana ingamba nshya. Urumva be? Ingamba zijyanye. Ni izihe ngamba watangiranye 2024? Ese warazisoje? Ingamba zihe? Nyine umuntu wese aba afite intego. Ushobora kuba wavuga ati: "Uyu ni mwaka kugira ngo umuryango wanjye uzabe umeze gutya," ugashima Imana ko ibyo washakaga byagezeho, cyangwa se bitaranagera ariko uvuga ngo nzanabikomezanya muri 2025 ndebe ko inzozi zanjye Ariko jyewe hari zizasohora. ikintu mba ntabikumva. Urangiye umuntu mbaza ngo uyu mwaka ngo intego wari ufite ngo zagezweho, ngo intego reka buriya umuntu agira intego bitewe n'icyo azikomoraho kwa muganga. Niyo se uzaba ufite akazi uhembwa amafaranga atanagutunze ngo guhaze. Urishyura inzu, udusagutse uraturiye turashize, nta nasagutse ku ruhande wagira ikindi waguraho nibura. Ubwo imigambi ntuza, intego wowe ufite yaba ari iyo kugira gute? Kuko nyine ngomba Njyewe kubitekerezaho. Intego wenda navuga nyina nifite niyo nasabaga Imana ati: "Imana, ujye umfasha, uzamfashe umuryango wanjye ntuzicwe n'inzara." Nta kindi. Umunsi wumva Ubu icyo rero, atari ishimwe kugeza na washimira n'ubu Imana umwaka n'ubu tugiye kuwusoza, nta na rimwe ko turabura. tutishwe n'inzara. Nta na rimwe turabura. Uko bigenda kose turara turiye. Naho rero kuvuga ngo ibintu wari kugeraho ni ibiki, ngo ukaba ubwo Oya, sibyo. Nari ndamashimye baby, nicyo kintu nari nkeneye nyine. Ariko nanone Bikeya ikintu ufite ugomba kubigushyiraho dushimira intego. Imana, buriya ntuza buriya hari permis y'intuza y'imodoka, ni ibintu nakundaga Nk'icyo ngicyo. kuva kera nkiri umwana. Ni ibintu nakundaga cyane, nkunda kwiga imodoka, ariko amahirwe akaba makeya bitewe n'uko nyine amafaranga yari ntayo, ko bisigaye byaranahenze. Wenda nk'ikintu nanjye nakwishimira kuri uyu mwaka, nshimira na mama Nesi wadufashije bikomeye kugira ngo umuntu agere kuri uru rwego. Ibintu biba Mama bitoroshye. Nesi. Ubu nanjye nkaba Aho nsigaye uri nkaba wubahe. nsigaye ngenda mfite irangamuntu ebyiri. Mwayibonye. Irangamuntu ya mbere ndetse n'irangamuntu n'irangamuntu ya kabiri. Urumva rero ibi ni byo gushimira Imana. Ubu aka ngaka kaba ari aka diporome umuntu aba abitse ku ruhande ukuntu, kuko isaha n'isaha gashobora kugaburira. Akakihorera. Isaha n'isaha gashobora kugaburira. Rero nk'ibyo nibyo nashimira Imana ku ntambwe yindi nagezeho. Urumva rero bibiri na Gushimira makumyabiri na rero kane Mama hari Nesi. icyo igusigiye, sibyo? Mama Nesi, umubyeyi wacu rwose twemera cyane, Baby, sibyo? ari nawe wanteraga courage na morale: "Muhungu wanjye, niba byanze subirayo." Bwa mbere byaranze, byanze ndiheba, agahinda karanyica, ariko arambwira ati: "Nta mpamvu yo gucika intege cyangwa wicare." Arambwira ngo: "Subirayo." Oya baby. Subiyeho Mama kandi Nesi. ndabikora. Mama Nesi ni umubyeyi, sinzi, ni umubyeyi udafite uko asa, sibyo? Ariko wazatubwira aho ngaho uri kuhagera bisaba ngo tuzayahige. Umva niyo babe. twayahiga nk'imyaka Reka nk'itanu, dufate umwanya wo tugafata gushimira indege, Mama Nesi, sibyo? tukaza kugusura. Reba n'amatara. Tukaza kugusura. Tracy baby, wamushyize hasi. Itara ryarwaye, ntabwo kuduha. Tugiye gufata umwanya wo gushimira Mama Nesi, ni ukuri. Ndeba. Muturage wamushyize hasi, shu mushyira hasi, ngaho yikinire. Irihe tabi rero? None yikinire do. Mama Nesi, ni ukuri njye reka ngushimire, uri umubyeyi utagira uko usa, uri mwiza imbere n'inyuma. Abatakuzi, hahirwa abakumenye pe, hahirwa abo wabereye mama. Nanjye ndimo. Papa Tesi nawe ikintu gituma ntari buvuge neza. Abanza ukamenya ushaka ikirata ese iri tara rirwaye inzoka, riri kugira two kwikorera. Ni ukuri. Tuno ari kubita ibuye. Imana ijye ikomeza iguhe umugisha. Nta nkoni iba hano ngo nkubite ririya tara rimeneke umuntu azane. Twakoraga rya kaneza rero, dore riri guhumbaguza do. Oya, bari bwihangane, nta kibazo. Imana ikomeze iguhe umugisha, niwe watumye papa Teresa agira courage Ese kandi. yo kuba yasubirayo. Ayo ni amashimwe dufite ya 2024. 2024 nk'umuryango wanjye udusigiye permis. Nanjye nta kindi kintu dusigiye pe. Ndumva nyine wadusigiye byinshi kuko turi bazima, mbese dufite amashimwe atagira uko asa, ni ukuri. Oya baby, nahaze ngerega. Nahaze. Uvuze? Nahaze susune n'amashimwe. Ntubeshye. Ni ukuri. Arabeshya. Njyewe ntabwo wariye, ni ukuri nahaze. Rero ibyo byose tubikesha mama Nesi, utugira inama zidashira, tugira inama zitagira ingano nyine. Iteka uba wumva ko nta kosa niyo rimwe n'iri na rimwe byaba mu rugo rwacu uhari hose, uhatubera icyarimwe. Uri Imana yaduhaye ngo uze nk'isi nyine tubere ababyeyi. Ubwo rero Ndashima rero, turagushimiye. Hari n'umutantine wacu nawe urwaye, ko ntabwo duheruka kumubaza amakuru. Yarwaye urutugu, nawe ntabwo abasha kugira ikintu akora. Ni Ariko urutugu se cyangwa ni turabizi. akaguru? Ni urutugu nawe. Mbere ukora akaguru njyewe. Akaguru kwacu. Karakize. Mu rutugu, ariko nawe turamusengera ngo Imana izamufashe, imuhe imbaraga akire. Azasoza uno mwaka ameze neza, ni ukuri. Azasoza umwaka Nawe ni umuntu umva, udukurikirana cyane. ameze neza, urutugu rumeze neza. Ni umuntu udukurikirana. Kandi udukurikira aranadukunda cyane. mu buzima busanzwe. Ibaza umuntu kuri anniversaire ya Terese aramuhamagara, arambwira ati: "Ko nabonye Terese ku itama hatukura, byagenze bite?" Ubwo rero nyine tumubwiza ukuri ko uwo munsi kikubise hasi, n'ubu gafite inkovu hano. Umunsi wa Ariko anniversaire izashira. rwose yikubise hasi, ivumbi riratumuka. Ubu rero nanjye mba nishimye, umugore wanjye yishimye, nkabona na ka Terese kishimye, kari guseka, kariye, nawe yariye, nanjye mba numva mbyishimiye. Kandi nkashimira Imana ikiturinze, ikazanadufasha n'umwaka tukawusoza amahoro, tumeze neza n'umuryango wanjye, nta burwayi. Tukanasohoka n'umwaka Tugasohoka. uzarangira twarasohotse, tukajya kuruhura mu mutwe. Mu mutwe hano ni iki? Depression zaranyishe ngewe. Zijyanye n'iki ukora? Depression zaranyishe. Imana izaduha amafaranga rero, umugabo wanjye ansohokane. Aha ko nta kari gaciyemo. Twavuga rero, ndabashimiye ni ukuri, Imana ikomeze ibarinde kandi mukomeze mukore subscribe, bavandimwe. Koko koko rwose nawe, Abarundi turabakunda cyane, mujye mudusharingira. Disi koko Twenda nabuze ngiye commentaire. Nomero zawe. Turavugana ariko ngiye. Nimba muvugana se njye turavugana. Imana ibarinde, ibahe umugisha. Koko! Iri agatsindwa Njyewe uze n'Imana. kunyandikira, uza kwaka papa Teresi nomero yanjye unyandikire. Kandi sawa, bye bye, turabakunda. Itara ryo gakubitwa nitagira amazi. Hano rero hari ikintu rero kubabwira. Uyu Teresi mureba, bantu bamukunda, Teresi rwose aho yatangiye kujya akambakamba, agahaguruka, akagendera ku kintu, akava hamwe akajya ahandi. Igitangaje noneho ni umuriro ukuntu ireshya. Iyo uyimushyizeho ayikuraho rwose, akamanuka akagera hasi. Teresi. Bushobora kumanuka rwose, uretse murebe ubwo nyina ari hariya ntamanuka. Teresi. Erega yarakuze, yarakuze. Ntabwo ari wa mwana wavuga ngo ari nyine kugwa yagwa nk'abandi bana bose. Ariko iyi ntebe izi ntebe murazizi, nizo mwagiragaho ubwoba. Gusa tuba tumuri iruhande, usibye ntawe ukimumushyiraho tutazamugusha, nk'ubu tuba twicaranye. Bajya mushyira hasi, akajya hasi. Nk'ubu Do, tuba ntabwo twicaranye. bashaka ko bamuterura, reka. Twaba twicaranye ukamushyira ku ntebe gutya twegeranye, ujya Do, kuba iyo ukabona ntebe. arahindukiye rwose, afashe hano inyuma, amanuye amaguru gake gake mpaka yakojeje hasi, yakoma akoze hasi, akaba akandagiye hasi. Ikindi rero, ubu ngubu wa muntu usiga mu cyumba ugasanga yageze hanze cyari hano muri salo, ibintu yavuyanze. Ubu nta rusokozo umuntu agipfa kumenya aho ruri. Afite ahantu agenda Afite akabibika igikapu. tukabibura. Afite igikapu agenda akabikamo ibintu, agafata ikintu n'urusokozo arubonye aha cyangwa uburoso bwo Akajya kwiborosa. kukibika. Nk'ubu hari Colgate twabuze, ubwo ni hose sinzi aho yayitsindye, ubwo tuzashyira Ariko bebe, tuyibone. urumva ni n'umwana uzi ubwenge, azi kwandurura. Abakobwa Ubwo hariya hari barandurura. igikapu, iyo tubuze ikintu tujya kureba umufuka wacyo. Afata ikintu akakibigitana n'igikapu kiri mu cyumba ahantu, umufuka akanagamo, akazana ikindi akabikamo. Twagiye kubitahura, ibintu biba byarashiyemo twarabibuze. Tata, murumva atazi ubwenge. Nabaza mama Teresa ati: "Ibi n'ibi biri?" Ati: "Simbizi." Kandi andebera ra. Abakobwa nyine baba bazi ubwenge, sibyo? Umukobwa akwiye kwandura. Teresi rero nawe afata utuntu akatwandura, akajya kutubika mu Twaje gikapu. gutahura ko ibintu abibika muri uwo mufuka w'igikapu twarabibuze, ibintu byarashize. Urusokozo rwa mbere rubura burundu ngo ururundi, amafoke akagenda arigita. Oya, bibi. Dukoze mu mufuka w'igikapu dusanga huzuyemo ibintu biteye ubwoba. Ubu rero gasigaye gahisha ibintu. Ubushize nyina yigeze kujya hanze kugura ibintu, afata urufunguzo rwo ku nzu. Afashe urufunguzo arushyira ku meza. Hano hari ifu y'igikoma, agiye guteka igikoma, tugiye kugenda urufunguzo turarubura. Ubundi ubwo Terese yarufashe arunaga mu ifu y'igikoma. Uzamenya ko ruho ruri nyine, murumva igihe byatwaye twaheze mu nzu. Ubu rero Terese ubu bwamaze kuncanga, urahumbya gato niba afashe ikintu mu kajerekani k'amazi cyangwa mu njerekani anazemo. Aba urugendo. Nyine niko kubyara nyine bigenda. Akantu ko ubu mu nzu ibintu twarabibuze. Sabayi.